Muraho nanone abakunzi ba Genius TV nyayo, mudahwema kudukurikirana mu biganiro byacu bya buri munsi. Tugiye kuganira ku mugani w'intama yabuze ubwenge ikaba ifunguro ry'intare. Uyu mugani ni ukuryohera, wibuke kudushyigikira, udukandire kuri subscribe ndetse uwusangize abandi nabo babashe kuwumva. Umunsi umwe intare yari iri mu ishyamba yegereje amasaha yo kurya, ibona impyisi iyije imbere. Intare ibwira impyisi iti urakaza neza, uyu munsi niwe ngiye gufungura. Impyisi ibwira intare iti nyakubahwa mwami w'ishyamba, amasaha yawe yo gufungura n'ubundi ntaragera. Ubyemeye naza kukuzanira ifunguro ryo gufungura amasaha ageze. Intare ibwira impyisi iti icyo mpfa ni uko amasaha yanjye yo gufungura nagera mbona icyo kurya. Nuko impyisi ishyira nzira yiruka ishyamba ryose ihura n'intama. Impyisi ibwira intama iti mbega ngo uraba umunyamahirwe wa ntama we. Ati ubu mbona nirukankaga, intare umwami w'ishyamba yarantumye inyamaswa yo kumusimbura ku ngoma, kuko we ngo yumva ananiwe cyane kandi ashaka kuba yarekura ubutware mbere y'uko atanga. Nuko intama ibyumvishe ibaza impyisi iti harasabwa iki kugira ngo banyimike? Impyisi ibwira intama iti we nta kindi gisabwa, nuko nkugeze imbere y'intare umwami w'ishyamba akagushima, akaguha ibimenyetso by'ubutware byose, ubundi ukadutwara tukakuyoboka. Intama itagira ubwenge yumva igitekerezo impyisi yihaye nicyo. Nuko intama ikurikira impyisi, birashorera no ku ntare. Intare ikibona intama iba irayisingiriye yiruma amatwi. Intama ngo ihindukire, intare biyifashe igisembesembe na kirakica. Nuko intama isubira inyuma yirukanka cyane, kibona mpamaguru. Impyisi ibonye intama isubiyeyo iyoma inyuma. Nuko bigeze mu nzira rwagati, impyisi irongera ibwira intama iti ese wowe barajya kuguha ubutware ukirukanka? Ati ibi byabaye hehe? Nuko intama irahindukira isubiza impyisi iti ese wowe ujya kuguha ubutware abanza kuguca amatwi cyangwa akaguca igisembe? Nuko impyisi irongera ibeshya intama irayibwira iti kugira ngo ube umutware wa nyawe ugomba kugira itandukaniro n'izindi ntama. Kuba rero intare yaguciye amatwi nuko yagira ngo uzajye ubasha kumva ibibazo by'inyamaswa zose ugiye kuyobora, kandi gutandukanya n'izindi ntama zitahawe ubu butware. Ikindi kuba iguciye igisembesembe yagira ngo ubashe neza kwicara ku ntebe y'ubutware nta kigukoma nta n'ikikuvuna. None wowe mu gihe inyamaswa zindi zari zigiye kuza ngo ibirori bikomeze byo kuguha ubutware, uhisemo kwiyirukira? Ya baba nta byawe rwose. Intama iriyumvira isanga ibyo impyisi iri kwibwira koko bishobora kuba ari byo. Nuko irongera irakata iragaruka, igarukana n'impyisi. Intare ngo iyikubite amaso, iyisamira hejuru, irayirya yose irayimara. Mu kumara kurya intama, intare iratekereza ibwira impyisi iti mu bice byose by'intama hari igice kimwe ntabonye. Impyisi ishya ubwoba ibaza intare iti ni ikihe gice utabonye cy'iyo ntama? Intare ibwira impyisi iti iriya ntama nariye nayiriye ibice byose, ariko ngeze ku bwonko ndabubura. Ubwonko bwayo wabushyize he? Nuko impyisi iriruhutsa ibwira intare iti niba ari ubwonko wabuze bw'iriya ntama, iriya ntama ntabwo yari ifite. Ese koko yaba ibufite yakemera ko nyishuka ubugira kabiri nkayigarura ukayirya yose? Nuko intare yumvise igitekerezo cy'impyisi isanga koko intama nta bwenge yari ifite. Sinjye wahera hahera umugani w'intama yabuze ubwenge. Ni koko rero abanyarwanda babivuze ukuri ko ubwenge bukeya burushya ibirenge. Ngibyo byabaye ku ntama yabuze ubwenge, maze intare ikayigira ifunguro nk'uko yari yabisezeranye n'impyisi.